Shalom shalom, bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe cyane. Ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibagire neza mwebwe mukomeje kubana natwe muri morning prayer, isengesho ryo mu gitondo. Muri kumwe nanje Arsene Ndikumana. Turabashimiye ko mukomeje kwifadikanya natwe buri munsi, dusengana hamwe, twiga ijambo ry'Imana. Ndizera ko muriko murahabwa umugisha udasanzwe muri iki cyumweru ca Pantekote, ubwo turi kwiga ijambo ritwibutsa tukisuzuma muri twebwe niba by'ukuri twarakiriye umwuka w'Imana. Iri joro rikeye nakomeje gutekereza cyane ku buzima bwanjye bwa gikristo, nanjye by'ukuri nza gusanga hari ahantu ntaragera neza mu gusabana n'Imana, hari ahantu ntaragera neza mu kuba ubuzima Imana yishimiye. Kubera iki? Ndakeneye nanjye kwakira umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana Imana yaramutanze, yamutanze ku itorero, yamutanze ku bakristo, yamutanze kubizera izina ry'Umwana w'Imana, kugira ngo abashoboze kubaho batsinda ibyaha, banesha. Haleluya! Intambara tunyuramwo tukazivamwo amahoro, kubera ko turi kumwe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana yari mu buzima bwacu, tubasha kwakira imbaraga zidasanzwe. Haleluya! Ndasenga muri kino gitondo kugira ngo Imana itwuzuze twese imbaraga zo kubaho ubuzima bwo gutsinda ibyaha. Nanjye nasuzumye ubuzima bwanjye, nza gusanga by'ukuri hari urundi rwego nkeneye kuzamukaho, hari indi level nkeneye kugeraho yo gusabana n'Imana, yo gukunda Imana, yo gukonekita ku mutima w'Imana. Ibyo rero biradusaba kwinginga Imana, gutakambira Imana ikatwuzuza umwuka wayo wera. Umwuka wera akaba mu buzima bwacu, mwe muyera akagendana natwe. Haleluya! Ikindi, mwe muyera amaze kuza muri twebwe, tumwemerere aturongore, atuyobore mu nzira zo gukiranuka. Ibyo atubuza gukora tubireke, aha tubuza kujya tuhareke. Relation turimwo n'abantu zidafite umumaro, zidukura ku Mana, tuzihagarike. Ibintu byose, haleluya, bitatuganisha mu busabane n'Imana, twemerere umwuka wera atuyobore, atuganza, dutegeke, nibwo tuzoba tubaye abana b'Imana buzuye. Nshuti yanjye, nagenda kwibutse ko no mu isezerano rya kera abantu bari bizera Imana, Imana yabarungikira mwemu yera, yabarungikira umwuka wera, umwuka wera akabashoboza gukora ibintu bidasanzwe, kubera ko hari imbaraga babaga bakiriye mu buzima bwabo. Haleluya! Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abacamanza igice cya 14 umurongo wa 5, turasanga inkuru y'umuntu witwa Samusoni. Bibiliya iravuga ku murongo wa 5 ngo hanyuma y'ibyo Samusoni amanukana na se na nyina bajya i Timuna, bageze mu mizabibu yaho ahura n'umugunsu w'intare. Uyu ni Samusoni, yari kumwe n'ababyeyi be, bari bafite urugendo bari bagiyemwo, ariko ngo Samusoni ngo ahura n'intare. Haleluya! Iyi ntare yaramuteye ubwoba, iyi ntare yarabakanze cyane, ariko ntabwo yari izi umugabo bahuye nawo. Haleluya! Uyu munsi tuvugana, muri iki gitondo tuvugana, hari ibintu nabi bikomeye gutera ubwoba, hari ibyaha bikunanije, hari intambara zikunanije, hari ibigeragezo bikunanije, biri kugukanga, biri kugutera ubwoba. Ariko reka nkubwire, hari icyo Imana yifuza gukora muri kino gitondo kugira ngo izo ntambara uzicemo amahoro, kugira ngo ibyo byaha ubitsinde. Oh my God! Nanjye ndasenga kugira ngo Uwiteka agire icyo akora muri kino gitondo. Umurongo wa 6 Bibiliya iravuga ngo maze umwuka w'Uwiteka amuzako cyane. Haleluya! Samusoni amaze guhura n'intare, birashoboka ko ababyeyi biwe bagize ubwoba, batinye, ariko Samusoni ngo umwuka w'Uwiteka ngo waramuje ko cyane, ngo arayitanyaguza nk'uwatanyaguza umwana w'ihene. Haleluya! Umwuka w'Uwiteka wari umaze kuza kuri Samusoni, afata ya ntare arayishwanyaguza, arayikubita, arayica, arayirangiza. Haleluya! Ngo kandi nta ntwaro yari afite mu ntoki, ariko ntiyabwira se na nyina ibyo yakoze. Uva nkubwire, ntabwo bigusaba kugira imbunda n'amasasu n'ibyuma, ntabwo bigusaba ikindi kintu cyose, ahubwo biragusaba umwuka wera kugira ngo ubashe gutsinda icyo cyaha, biragusaba umwuka w'Imana kugira ngo ubashe kunesha icyo cyaha. Ni kenshi ibyaha byadutsinze, ni kenshi ibyaha byatunanije, ni kenshi intambara nyinshi twaziguyemo, ni kenshi imitego ya Satani twayiguyemo, ni kenshi twagiye mu nzira zo kudakiranukira Imana. Kubera iki? Ntabwo twari twuzuye umwuka w'Imana cyane. Samusoni amaze kuzura umwuka w'Imana cyane, yashwanyaguza intare. Haleluya! Iki gitondo ni igitondo cyo kwakira imbaraga z'Imana, ni igitondo cyo kwakira umwuka w'Imana, kugira ngo tubashe natwe gushwanyaguza ibyaha, gushwanyaguza akarande, gushwanyaguza ibintu byose bidutesheje umutwe muri iyi minsi, mu izina rya Yesu Kristo. Ese nshuti yanjye uri kuranyura muri kino gitondo, wasengana nanjye tukinginga Imana ikaduha uyu mwuka wera kugira ngo tubashe gutsinda ibyaha. Ni kenshi ibyaha byagutsinze, ariko ukeneye umwuka w'Imana. Nanjye ni kenshi natsinzwe, nkeneye umwuka w'Imana. Mureke turirire Imana, mureke twinginge Imana. Ishari riba mu mitima yacu, urwango ruba mu mitima yacu, ubusambanyi buba mu buzima bwacu, ukwikinisha, irari, ibiyobyabwenge byatuboshe, ibyo bintu byose byaboshe ubuzima bwacu. Hari umwuka w'Imana ushobora kutwuzura cyane, uwo mwuka w'Imana ugatuma tubasha kubitsinda. Reka dusenge twinginga Imana muri kino gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, ndasenga muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo, ndasengera mwene data, reka aranyumva, nanjye ndisengera. Mwami, reka udusukeho umwuka wawe wera cyane. Umwuka wera turamukeneye, umwuka wera turamushaka muri iki cyumweru cya Pantekote. Mwami, ongera utugirire ubuntu budasanzwe, tugendererwe n'umwuka wawe, imbaraga zawe zidusange. Hari intambara nyinshi, hari ibigeragezo byinshi biri imbere yacu. Mwami, turashaka kubitsindisha umwuka wawe wera. Urakoze Mwami, reka imbaraga zimanuke muri kano kanya, reka imbaraga zicagagura imigozi ya karande, reka imbaraga zinesha ibyaha zibe mu buzima bwacu, reka imbaraga zisenya ibikuta umwanzi yubatse mu buzima bwacu imbere yacu bisenyuke mu izina rya Yesu Kristo. Dusukeho umwuka wawe Mwami, dusukeho imbaraga zawe. Urakoze kubikoze Mwami, urakoze kutugendereye, urakoze kutugire neza. Kubane n'abana bawe, kubane n'ubwoko bwawe uyu munsi uba udasanzwe ku buzima bwabo, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibagire neza, mugire umunsi mwiza bwoko bw'Imana. Musangize abandi rino sengesho na rino jambo kugira ngo nabo bahabwe umugisha. Ntiwongere gutega ubwoba n'ikintu na kimwe, wizere imbaraga z'Imana mu buzima bwawe, ubone gukomera kw'Imana kubana nawe ibihe byose. Imana ibagire neza, ndabakunda cyane, mwanahezagiwe. Shalom, shalom.